Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru yitwa Amaraso si amazi. Duherukana Papa Gape na Mama Honore barebana nk'aho baziranye. Ese aba bombi baba bahuriye kuki? Papa Gape yasaga nk'uwataye umutwe ubwo yari ahagaze aho bari bashimutiye Honore. Papa Gape yakomezaga kwibaza byinshi, maze ahita atangira kwibuka ko umudamu yabonye bigeze kubana ari we wari umugore we bwa mbere. Yahise agira ubwoba, yumva umutima uri kumurya cyane, maze aragenda abwira wa muhungu Honore ati: Kuzisha uriya mudamu nabonye uza ni nyoko? Yego boss kabisa. Ngo iki? Honore yazamuye umutwe dore ko bari bamukomerekeje cyane. Papa Gape yahise atekereza ko ibyo ari byo byose niba uwo mwana ari uwa wa mudamu hashobora kuba hari isano bafitanye. Yahise ategeka ko bahagarika kumukubita, maze yihutira kujya kureba Mama Honore. Mama Honore aho yari yicaye agahinda kamwishe, ari kurira cyane, afite ibibazo byinshi. Ndashaka ngo mumbwire aho umwana wanjye ari. Ntabwo nabyumva, mwamujyanye. Niko uriya ni umuhungu wawe? Uraba ahubwo nawe utikoze mu nda. Ngo iki? Papa Gape yagize ubwoba bwinshi cyane, akomeza kuzunguza umutwe, abura icyo akora, abura icyo afata, abura n'icyo arekura. Papa Gape yahise yihutira kujya kureba Junior, amubwira ko bagomba guhagarika umupangu mubi bari bafitiye uwo muhungu. Junior umujinya yaramwishe, arangije akeka ko Papa Gape ashobora kuba agiye nawe gushyigikira uwo musore ngo azabe ari we utwara uwo mukobwa we. Reka ntibishoboka, uriya musore ugomba guhita apfa. Humura, nta kintu uzakubangamira mu rukundo rwawe, humura wigira ikibazo. Ahubwo maze gusanga ko uriya ni umuhungu wanjye, namutanye na mama we kera. Kera nkiri umusore, numva rero ko ari musaza wanjye wahaganira. Rero wibitindaho wibigiraho ikibazo. Ahubwo Imana ishimwe ko ningiye gukora amahano. Papa Gape yakomeje kuganira na Junior, maze bahita bajya kureba hahandi bari basize Honore. Papa Gape agikubita amaso Honore ahita azenga amarira mu maso, yabuze aho yahera amubwira ko ari umwana we. Rero twaba tubasaba ko mwadukorera subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.